usoma wazamure yitiro musabye ukamunkurikirana nanye nzaya ngerageza ahate ntambwe bakurikira kubura nanjye ndibande rugere ngo urano umusirikare nanjye mfite fite amahiri menshi cyane bitabirangoye amabanga yawe nanjye ndi kugerageza nzaba ndamwizeye icyo kintu watubari ukakagidufasha biragoye cyane umva mimi please gerageza bitekerezo niyo mahirwe yonyine yo gushyira. Mfite kumuhamagara akaza imbere. Okay, ntarebe. Basi reka mwereke icyo nkora. Menya wowe ushaka uburyo wamenya. Ntabwo njyewe inzego z'ubuyobozi ndazubaha cyane. Sawa. Ndi gushyize amaboko. Sawa ntarebe afande. Okay, ukurikirane. Umva bitte byawe. Neza bitte cyapita. Uramana kunywa amazi. Uzarewe na fani papa. Nuzi kugendana nawe. Nuzi nugogarana muragaze muraganiye. No, nzi byo kuganira nawe ni kibazo. Eh, Jado. Mete. Salam, mai. Salam. Karibu, mai. Ngo ni cha. Eh, merci. Nje kureba. Kwer. Eh, je kureba Claire. Cha Claire sinzanajanye na madame na Tracy. Ya mbonye bafashe umwana. Menya ariko ibyo byose nago ahubwoshwa ko bajyana urugo. Nago we nabo. Nago ndumuye. Oh, warije kumubwira ibikeze. Kami nangameze neza. Kama afite icyo kibazo. Kami navuye kumureba nsanga ntangameze neza mbwira ngo ararwaye ndamubaza icyo arwaye ambwira ngo arikubabara umutwe cyane. Kami? None se kuki adahamagara? Ni iki kibazo afite kuki adahamagara? Ubu sinzi gusa arambwiye tugenda nyine tujye kureba Claire. Se kami? Kami yabarekera? Nta kibazo ejo nshobora kuza kumureba. Ako se Jado wadufashije koko? Wadufashije ibi bintu byose ko biri mu maboko yawe bikarangira. Ubona tuzakomeza kwiruka ibintu byisubira inyuma byose inyuma kandi urufunguzo ari wowe. Waduha izo video ntazi. Basi ngiye mbwira ngo ni video zimeze gukena gutya. Bambaye ubusa se bari muri douche bari ababyara bari gusambana bari kwica umuntu izo video ubundi ni ibiki watubwiye? Oya nako ngubwiye ngo zime basi mbwira ni ibijyanye n'ibiki baba bari gukora. Baba bari gukora ibiki? Nkawe koko nkawe koko ubu ngubu uzi ko banita baramutse bafashwe nawe wabigira muri wabizira kuko ubu ngubu aka kanya ntabwo tuzuye ndi ngo ufite ibihe bintu byabo bitsa aho ngaho ariko uri umufatanyacyaha nkuko wabivuze n'ingero uri umufatanyacyaha ingero ufunguza rero nta wundi muntu ushobora kubishyira hanze gusa menya yuko teka yukoze neza ibyiza yukoze nabi uhembwa nabi ubu akakanya banita aho bazajya bajya niho uzajya uri inyuma ari kugukurura ubishaka rero waca akagozi ukitandukanya na ese ubona twe dutwaye iki ko dukora ibintu byiza ko dukora ibintu byiza Jado nago ubibona ntago ubona ko dukora ibintu byiza nago ndamo nago nakubwira ibiri muri aya mavideo gusa nyine pitana neta niba tagiye yewe nicyo kintu nicyo kintu nashaka kugusaba kuko nakubwira yuko udufashije tugatsindura urugamba kuko mu minsi ishize sinzi niba kamera bikubwiye uriya mutipe nako bambwiye yuko ahubwo ngo wagarukanye na Claire Peter bamukubise inoza ipano mu mutwe sibyo warabibonye ko umwana yaje kumwira rero udufashije iki kibazo kikarangira Peter agafungwa bikarangira nawe rega wazahembwa neza mama nyamara bitekereza ahubwo reka ngende wowe Naribi Claire naza naribi ndabimubwira yuko muri umuntu batameze neza gusa nagende icyo kintu gitekereza. Hano reka mitekereze tuzangira tukugana. Ah kose Jado ariko wa mwiye ho gato mwana. Ya nago byashoboka. Okay. Gusa ubishaka wazabigenda ukabitekereza ndategereje ngiye. Ndatekereza ndakubwira. Okay ubitekereza mwana. Thank you. Kabuse nabitekerezeho.
Anita bite se? Eh, ubundi mu rugo ngenyine ngiye guhita nk'umuntu ugiye kumuhanda. Mpite nkozanira umwana wa nyizera ntago bitinda ndaje. Ah. Oya humura rega, sinakubwiye ngo ngiye ntago nkikubeshya. Ndaje kano kanya ahubwo. Sawa. Bebe. Sange mami. Kwigende kugura ikirindazi. Gwin, gwin. Tiye kugura ikibombo. Bombo. Bombo. Ese nundi ho dasa ko yize nayo babaye. Kuje. Umwana umujyane. Nu, narabivuze ko kukuzana hanga hari ari kwikorereho mana sinari ngutaye hanze ukabura hano kuberano ubu none ndamutse mubwiye ko ugiye gufata umwana ukamushyira nita nari kumusiganga nasorukambi ngiye gusura nita nari mukumbuye nakumvisha uvuga ko ubwira nita ngora mu muzaniye nari guhita mugara nagara kumusigaye hanyuma umujyanaho hambi ntande usko ahari umu ukanatinyuka nani sorukambi cyangwa Trese, ngaho basi mbabara ntago nzo. Mubabara biki? Mubabara biki? Ko ndubibwira ngo fata telefone. Ndabibwira no ku mwana wari umujyanye. Basi ntago nzongera. Nese nari gukora iki ko ntari kumusiga no munzu ngiye wenyine. Urabizi ibyo Peter ajya mukorera yari wenyine. Ibyo yandi ngufasha umutindi bwa cyakagukanurira. Ngo uri umutindi hifo gwa cyakagukanurira. Ariko Trese ntago nzongera nukuri. Nyuma y'ibyo umuntu agukoreye byose, nari nkwirukanye hano abantu bari kugufasha. None niwe utaje kumukorera. Ni utaje kugaragaza uburiwe wa nyawe ariko twese ako bundi narabivuze kuva mu kwambi buza kuno nabikira ngo ndambwira turikwikurira ibibazo yanga kumva n'ese ari kibi nari impoze n'ubundi kugenda kuretse mu mujyane kugira ngo amenye ibyo yirirwa yifukama n'ukuri nari kumuza na rwose nagura ni kumusigayo icyo cyo kibazo uwo mujyane yo kandi sawo ngabe se none se ni kumusiga mu nzi nge we wajyaga he wowe wajyaga he wajyaga niba ushaka kujya kwa nita wajyuka jya kubaye arambwiye ngo ararwaye ni umusuri umusuri kuva ryari umusuri kuva ryari nari ntamuri mfite kuva ryari akubara ndi ikigoryi ubara ni ikigoryi cyangwa nyuma y'uko bwirukanye umuntu ashaka icyatuma cyo icyatuma nita kubara oya oya none utajya gupanga kumushyira umwana ya kumusuza gusa amusuza ho kugenda wako mu wofu tuze nka tuvuye umwana niba runa tamujyana uwo bujyana nkandi uri igikiwo ngaho basi nago nago nzongera nuko niwongera niwongera uzakureba ntago nzabibwira oya ntago nzongera rwose eh Peter arafunguye buratse nyine Anita ararwaye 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 none se buratse mba nyine mbanza mubwire buratse mvongere cyane tarwaye wambwire cyane buratse nyine buratse mubwire buratse none se kuje nani ikintu muzaniye Nese ubwo uri inshuti nani ikintu muzaniye cyo kunywa yarembye gusa kuremba hararembye kugenda umuvuga nta kintu wamuzaniye Anita se ari kuribwa he ntabwo mbwana ari kuribwa umva reka murebe babarira kaminuze buretse iki nani ikintu wamuzaniye njye kuza Nusi, nana amafaranga mfite angaha. Yewe mbega inshuti z'ikigihe nawe nta nshuti kurimo. Gusa kumbura wowe. Nese ubwo urumva nita wafite inshuti. Umufashije iki se? Kumwe se udahangayitse nkanjye, ari amaraso yawe. Ngenda hano se naba ntahangayitse ko nawe undi muntu nahamagaye. Oya, umva, reka ajye kumureba. Ujye buri kumureba. Hands up, hands up. Dokoriko. Da cuva, ora cu ricus. Da cuva. Please. Afan. Afan. Goba. Hm? Dinuma. Da cuva, dinuma. Imi mai
Peter, stop! Peter, stop! Peter, stop! Parapa! Parapa! To, n-a fost singur. Da, mara camiri! Nu te știu în bunda has! Please, please, please! Umpa, dete, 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 get back! Get back! Suri nyum. Nguyen. Umpa, uran satira. Baraba. Ndamwica. Uresh fityo mbundu. Uresh. Fito ware tubwo bwogi. Fito ware tubwo bwogi. Okay. Yo munda Fito ndavuze suri kimbere. Suri kimbere mbundu. Suri kimbere. Suri kimbere. Aha. Fito dakori kos. Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotsa kakanya yitwa Dufite Imana dufite Imana mugore neza ari hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyarabwiza none nguyu yego rwose mugo mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye kufite nundi zenano ndakuje mu cyumba Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV rikansubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubwa mbere mu kwireba kuko akanya tuvugana yahageze Iri bako ahubwo se wowe urimona ubu ubona wananyigereza eh ariko wundi bwi uri ugira umutima cyangwa n'ikibumbano baguteretseho eh nibe nange n'umutima kowe ntabwo ngira niba barabusize kwa muganga nawe uri mu kimoteri ugende ushaka gutora ubukoreshe kuko mbona ukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana